yikoteye hano rugamba jya mu mwuka. Haleluya, haleluya. Dufite Imana yitwa Imana ishobora byose. Aravuga ati muri iki gihande harimo umwana w'umukobwa yambaye imyenda ya move. Nahaguruke mubwire icyo Imana ivuze. Umutima numva ijwi rivugiye mu matwi yanjye irambwira ngo ni wowe Peter, ko ndahaguruka. Arambwira ati wa mwana w'umukobwa we, Imana irambwira ngo Satani yagusabye ngo usenge isengesho riva ngo Mana ungire mine yigenze. Mine yigenze nuko ndasenga ariko nkumva umutima urangi, kuko ndi bujya kwa Fred nkumva umutima urangi. Arambwira ngo ahantu uri buke Satani yahagutegeye, kandi nibishoboka ngo ubure kujyayo, ugende ubwira Imana ikugire mine yigenze. Ndasenga ngeze mu rugo ndongera ndasenga ndazamuka, ngeze nsanga Fred yerekeje abashyitsi, ndangije ndamanuka ngeze mu rugo ahita agaruka anumaho umwana ngo ningende njye kuyifata iyo sedi. Ariko numva ndanyuzwe bitatu bimbera bitatu. Naje mu gihe cy'ububyutse bwo mu bibare bwari bugihari, rugamba yaka yowanitari bari byari bishyushye. Njyewe narinziko i Kigali nta bantu bahanura nta bantu basenga, kera rero iwacu njyewe nahamagawe Peter mpabwa n'Imana, kandi Cyangugu twarateruraga, abanyacyangugu n'ababonye twarateruraga apana ibi byo gupfa kuza abantu binjira mu cyumba. Njyewe nabonaga umusambanyi nkamubona nk'ikibwa, nkumva ijwi rimbwira ngo jya nujugunyire kiriya kibwa, ngashiduka no kugeza aho ntazi ibyo nkora. Nari nkiri mutoya nuko hambere nyajyanayo, ariko kuko Imana yari yambwiye ngo nzahagurukira kwa mukecuru kuhabura amezi abiri, arampamagara arambwira ati nyitaba wihuse njyayo. Ngeze arambwira ati reka nkubwire ubukwe bwawe simbushake iwanjye, uze ubikure iwanjye ibintu byawe simbushaka simbushaka. Ese bigenze gute? Ati tugende ku rusengero. Ahamagaza komite yakora nanjye nari muri komite, araza bose baraza turara mu nama. Pate se ko twari tuzi ko umufashije nk'umwana utagira ababyeyi, bigenze gute? Arangije avuga ati natama ibihumbi magana abiri aza kuri ubukwe bw'iwanjye simbukeneye, kandi ntayo nari mfite, nayo naguze ibikoresho ni inkwano njye narikosheje. Mbarangije arayambanyagura ibikoresho. Yesu nashimwe. Kavuga ndetse ni inyamuha kari magana abiri bankoye nzagura ibikoresho iki? Nuko aramugana nta amafaranga mfite basi reka ngende. Kumbe Imana iri kugira ngo isoze icyo yavuze buhagurukire kwa mukecuru. Bubura ibyumweru icyumweru iminsi irindwi nk'uko Imana yabivuze. Mugabo ntiyasenze nanjye sinabyitayeho, ngibone nifitiye amashimwe. Mvuga nti Imana ishimwe, yari yarambwiye ko izantuza ku musozi mwiza, none impaye umugabo w'i Kigali avuka mu Gihogere, impaye umugabo w'i Kigali ufite n'inzu mvuye mu ngo z'abandi. Yesu we uhimbazwe. Numvaga njye nibere mu munyenga, noneho sinamenye ko abafilisite bongeye guterana bakuzura cya kibaya. Mwumva ukuntu Satani atajya burahahagarara kuva mu gitondo zo kuwa kabiri kugeza saa kumi n'ebyiri za nimugoroba, ibikoresho byo kumbaga barabibura ikibagabaga, ibyuma ngo babuze imashini iteka ibyuma ngo imashini y'umutsa imyenda bya bitambaro bagira ngo byapfuye ngo babyohereje kumuhima naho byanze. Kugeza saa kumi n'ebyiri bambujije kurya no kunywa ngo bari bunkore operasiyo. Bigeze saa kumi n'ebyiri mpamagara umugabo, none ko n'ubundi bigiye kongera kuba kwa kundi. Arazahamagara dogiteri aramubwira ati rero tireka mpamagara umudogita waharaye. Aramuhamagara ati umudamu witwa Faina nimurara mutamukuyemo umwana akabura umwana murabibazwa. Nari narambiwe nabivuyemo inzara yanyishe, nakuyemo ibisoni n'ibiseru mu byabo, nigiriye gushaka icyo kurya, narimo nigendagendera muri sare nahuraga n'umuganga niwe Faina niwe Faina niwe Faina baje kunshaka baba kwiseta vuba vuba bangejejeyo. Icyo nabonye ibyuma byambaze babitetse nko kumbabura kuko babizanye babihungiza gutya bigishyushye. Barambwira batese fa usengera ntihengera muri ADPR ngo ni ukuri wakoreye Imana ngo ubu butabazi bumeze gutyo. Tubukorera umuntu ufite ikibazo iri shanse umwana yabanje ukuguru yabanje ukuboko ati noneho wigendagenderaga baduhuruje batubwira ko nitutakubyaza turi buhure n'ibibazo. Ni ukubera Imana babashyize ku iseta barambaza. Noneho mukumbaga amavubi yari yakinnye, umva Satani ahantu yahagaze. Amavubi yari yakinnye ngo Olivier Gatete yatsinze ibitego bibiri, abadogiteri bari babiri na wa wundi ubahereza ibitambaro wa gatatu. Bafata umwana banguramo umwana w'umuhungu batangira umwe amuhereza mugenzi ngo tumubyaje umuhungu ngo w'inzobe ngo turamwita Olivier Gatete ngo ni umuhungu mwiza umwe muhundi undi.
irembo ryera TV, irembo ryera TV. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Nkuko babivuze, amazina yanjye nitwa Nyiranzeyimana Faina, ndi umubyeyi Yesu yagiriye ubuntu. Haleluya. Ndi umubyeyi ubyaye inshuro zirindwi, mfite abana batanu, babiri ba mbere baratashye, mfite n'umutware. Ndashima Imana cyane. Nteranira Nyagatovu kuri pa ku mudugudu cyangwa ku itorero paruwase ni Remera. Ndi umuririmbyi muri korari yitwa Gorogota, nyobora n'icyumba cy'amasengesho cyo kuwa gatatu, ndi na visi perezidante w'abadamu. Haleluya. Ndashima Imana ko yangiriye icyizere mu gihe gisa nk'iki, mu gihe kigoye, mu gihe gikomeye, ariko ikabona ko nanjye nkwiye kuyigirira umumaro. Yesu nashimwe. Nshimye Imana kuba ndi hano. Ni umugambi ukomeye w'Imana, kandi ntago ari impanuka ku Mana, kubera ko yabigambiriye uhereye kera. Turi muri iri teraniro nakomeje kumva harimo ibihe byiza, namwe niko mwabyumvishije. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana iri muri iri teraniro, kandi ikintu cyazanye Imana ni ukugira ngo ituruhure. Yesu nashimwe. Kubera ko hari agakorasi kamaze iminsi kamfasha kava ngo ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Haleluya. Abantu batabariwe ku birenge by'Imana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Hano nanezerewe. Urusengero ni ubwa kabiri ndugezemo, nigeze nduzamo, twaje mu kwiyandikisha muri bya bindi byo kwigisha abanyempano ishuri ry'ubuhanuzi. Naje nje kwiyandikisha duhita dutaha, ariko ni ubwa mbere nje mu masengesho. Imana ishimwe cyane. Nshimye abayobozi bantumiye. Imana y'amahoro ibahereze umugisha. Nagize Imana ngira umugisha ukomeye, nahasanze abantu tuziranye, Honore turaziranye iwacu Nyagatovu. Wanifasi Imana imuhereze umugisha. Ejo bundi ari iwacu kwa gatatu washize Nyagatovu, n'abandi nabonye ari ubwa mbere. Nshimye Imana ko namenyanye nabo. Yesu nashimwe. Rero nari sindi buvuge ibintu byinshi cyane, ariko ndagira mbabwire gato kuri Faina uhagaze ahangaha. Faina uhagaze aha yanyuze he, yaciye he, kugira ngo abahagaze hano binyuze mu zihe nzira? Yesu nashimwe. Ndavugaho gatoya kugira ngo tuze kwinjira mu ijambo ry'Imana tuziranye. Imana ishimwe cyane. Njyewe Imana yampamagaye, sinigeze mbigira mu ishyaka n'umuhati byo kuza muri ibi bintu mpagazemo. Nari niviriye mu misa ya mbere duca kurwaha iwacu n'icyangugu. Umuyobozi yavuze ngo icyangugu kurwaha niho iwacu, niho iwacu. Noneho narini twari tuvuye mu misa ya mbere, tugenda tugiye kureba Gatabazi Meshaki, hari muri 97. Tujya kureba Gatabazi Meshaki, yari yaje iwacu kurwahi. Twari twamwumvaga kuri kasete zo muri radiyo, uburyo yavugaga uburyo Imana yamuhamagaye, uburyo Imana yamurinze, n'uburyo yavuga ibya marayika ukomeye uhagaze mu kirere. Twabyumvaga kuri radiyo, twumva ko yaje. Rero tuva mu misa twiruka tugiye kumureba. Kumbi ni misiyo y'Imana. Haleluya. Hari igihe kimwe ngo indogobe zazimiye zo kwa Kishi, kumbi Imana igambiriye guhamagara nde Sawuli ngo zirazimira, birirwa bazishaka barazibura, ngo nimugoroba baravuga batari kuko tumaze iminsi itatu tuzishaka, tukaba twarazibuze. Ntabamenya uri hafi aha ngo tujye kumubaza, ngo bikubise kwa bamenye babwiye ati reka reka iby'indogobe zarabonetse, ahubwo ni wowe wari ukenewe. Haleluya. Twagezeyo aratuganiriza, arangije iteraniro rya mbere atuganiriza hanze mu gikari, arangije aravuga ati abakarisimatike muzenge kubasengera, atujyana mu rusengero mu cyumba cy'inyuma y'urusengero. Tugezemo atuganiza amagambo y'Imana, atwigisha uko bihana, aratubwira ati n'abatinya kwihana muraza munsanga inyuma muratura nk'uko mwatura kwa padiri.
abakobwa bakuru batinya kwihana baragenda bamusanga inyuma twebwe twihana aho ngaho nta byaha byinshi nari mfite dore ko nta na bice yabibaho byari byo kwiba ikigori gucukura ibijuma nari nkiri mutoya nuko turihana ariko mu kwihana nkumva nafashwe n'ubwoba bwinshi cyane mu kwihana tukimara kwihana aravuga ati abantu bose mwihanye nimupfukame mbasengere tugipfukama nagiye kubona mbona muri urwo ruse muri icyo cyumba mbona umucyo mwinshi cyane uratse mu cyumba noneho ko umucyo waka nasimbagurika nsanga umucyo nashidutse nsimbagurika nyine nsanga umucyo nkabona urimuka nkawusanga nkimuka nkawusanga kumbi tubatijwe mu mwuka wera njye ntabyo narinze haleluya ubwo abandi bagira ibyifuzo bakawusengera imyaka n'imyaka nawubatijwe nambaye ishapuri kubera umugambi w'imana nuko twashidutse twari batatu mu bantu barenga cumi na batanu twari batatu babatijwe mu mwuka tuguma aho ngaho tuvuga ibintu bitumvikana nuko aragenda dusigaho barakinga ajya gutangiza igiterane mu giterane rero nibwo yavuye ati nasengeye abana b'abakarisimatike babatizwa mu mwuka wera kandi imana yambwiye ko ibafiteho umugambi abo bana imana izabakoresha haleluya baratuzana batwicaza mu rusengero bwo ari bwo bwa mbere ninjiye mu bapantekoti turicara baratugabigisha ijambo ry'imana turataha baratubwira ati nimugera mu rugo hari igihe byakongera kugaruka mujye mwitwara gutya nibigaruka batwigisha umwifato w'abantu buzuye umwuka wera tugeze mu rugo njye byakundaga kugaruka kenshi naba nunamye iwacu rero inaba byita urwina bino batara nk'ibitoki kugira benga imitobe iwacu babyita intabo rero nakunama ni gutarura intabo ibitoki mu ntabo bikaba biramfashe bari baratubwiye ngo nibigufata ujye wirukangira mu cyumba ngahita nirukangira mu cyumba nkavuga ibintu bitumvikana nkaguma muri urwo byacurura nkongera nkagaruka baravuga bati mama aranyanga aravuga ati bimwe yavangwa ni abazimu bo mu baporo bamfashe ariko wari umugambi w'imana ajya kuzana abanyamasengesho b'iwacu baraza baransengera baravanga uyu mwana imana izamukoresha ndashima imana ko mpagaze mu mugambi w'imana haleluya mana ishimwe cyane mama aranyanga mureke mbabwire aka gakizari bamwe bagahawe byoroshye ariko n'abandi bagakubitira inkoni nyinshi mama yaranyanze aranyirukana arambwira ati nta madini abiri nshaka mu nzu yanjye urutara nararagaho ararusenya uburinara nasasagaho umukeka cyangwa ikirago agikuraho ahasuka imyumbati arambwira ati ndakwirukanye mu rugo rwanjye natwe tuboneza iyi shyamba nararaga mu ishyamba kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu nibwo nararaga mu nzu nabwo kugira amaryame nagiye ikamembe ngura intebe iyi y'abantu batatu y'urubaho ndayizana nza nyikoreye nyikuye ikamembe nyijyana iwacu mu rugo nyitereka muri saro iyo nararaga mu ishyamba ryitwa mukariba nararaga muri ya ntebe akaba ariho ndyama ariko ndashima imana ihindura amateka haleluya tuba muri ubwo buzima ariko kuba mu ishyamba cyane byatumye ngwiza imbaraga z'umutima haleluya burya dawidi gutinda mu ishyamba byamuhesheje kwica goriyati imana ishimwe ari abantu batinda mu bigeragezo ntibakure n'imbaraga barambabaje iyo utinze mu kibazo jya wiyaranje uzahavane imbaraga zizagushoboza guhamya ibyo wari urimo yesu nashimwe ni birebire nabaye muri ubwo buzima dusenga twagiye mu misozi yose ishoboka ya cyangugu naragiye za murya niho twabaga za busozo tukajyayo za bugarama ku mashyuza za nyakabuye twarirukanse ariko imana ikajya ivuga ngo nzabana nawe haleluya haleluya nyuma rero biciyeho baza kugera igihe iwacu ku mudugudu hari icyumba gisenga ku wa gatatu umuntu yatanga ubuhamya bw'ibintu bikomeye yanyuzemo nkavuga nti yesu nange uzankorera ibintu bikomeye nzajya mbwira abantu bagafashwa abandi bakarira sinarinzi ko ndi gusaba ibintu bibi mujye musaba neza yesu nashimwe ujye usaba neza hari igihe usaba ibintu bikomeye bikakubaho ibintu byose byambayeho nijye nabisabye kuko sinarinzi icyo ndi gusaba nuko biza kurangira ku mudugudu iwacu bangira umudiyakoni tutarasengerwa
Tura n'intambara z'amagambo. Imana yambwiye ati dore ngwagaritse ku munzani w'amagambo. Satana uguteretseho kandi urapimwe. Muri ayo magambo ahagurutse nari dirijante wa korari. Ni umukobwa twabanaga yari yaraje nayo i Kigali arambwira ati ko nasanze hari urugamba rw'amagambo waje tukigendera ugahunga aba baturage. Nti ngaho se njyana. Ariko ubwo nari maze igihe tuvuye muri murya hari mu 2000 turi gusenganya nabwiye Imana ngo Mana aba bantu turi kumwe basanzwe bazi ibyo wamvuzeho ntibampanurire ukoresha umuntu ntazi. Tugeze muri murya turaramo ijoro ryose bugiye guca mu 11 bahanuriye abantu bose bangiraho bagakata burya dufite Imana yumva. Haleluya. Arangije izamura umugabo ari hepfo hegereye ku ishyamba ku mazi azamuka ari mu ndimi nyinshi araza mfata ku mupira nayo inambaye icyo gihe imvura yari yatunyagiye. Imana ibwira umugabo witwa Simoni iramubwira iti Simoni w'abana banjye barapfuye cyane hizumye n'ikibiri tugenda ubacanire kuko imbeho igiye kubikira muri murya. Simoni aza yikoreye inkwi adusanga muri murya n'ikibiriti aracana abasore twari kubaburira ibiti bavunagura ibishami dukora igishyidiko cy'umuriro aho mu ishyamba turota uko umuntu afashwa imbeho igenda imushyiramo dusinzira ndetse bamwe bashidutse ibitenge byahiye twenda gushya ariko Imana iraturinda. Haleluya. Ndashima Imana. Twaraje umugabo yaraje arampanurira arambwira ngo Imana iravuze ngo ndi uwiteka ugutabaye byihuse. Nk'uko umugore afatwa n'ibisa agiye kubyara bimutunguye niko uwiteka agutabaye arambwira ati dore Imana igutunguje ubukwe. Ni ukuri ndi imbere y'Imana nakirirwa ndashaka gutinda mu isi nakirirwa numva batwigishaga ijuru ukumva isura yanze batubwiraga ijuru ukumva wararupfuye numvaga gupfa ari byiza kuruta kubaho none byakubita nuko mama yanyaze nkavuga nti yaba naringiye. Arangije aramanurira arambwira ati birihuse biragutunguye dore ubonye ubukwe Imana ikuhaye umugabo kandi Imana izagutuza ku musozi mwiza. Ubwo nkajya mvuga nti buriya ubwo ari Imana ibivuze izantuza ikamembe cyangwa igihundwe mbese bene aho ngaho nkagarukira aho ngaho ariko umugambi w'Imana urakomeza. Haleluya. Nangise arigendera ugira se ngo byahise biza muri 2001, 2002, 2003 kugeza 2009 nibwo byasohoye kandi ngo byari bije nk'ibisa. Imana itugirire neza. Ibya Yesu bisaba kurambya. Iyo urambiwe biribwa n'abara niko bimeze kwa Yesu. Haleluya. Ubwo mu 2002 nibwo naje i Kigali naje uwo mukobwa arambwira ati twigende ntitugende ko nta tike mfite yari icyarindwi nawe ubyumva icyarindwi umunsi n'5000 ndangije ngurisha udukoko naraye nshaka abantu bangurira udukoko ndatugurisha mbona 180,000 ndangije ndavuga nti hehe n'imibabaro y'iwacu hehe n'uruvugo rwo mu cyaro ndagiye i Kigali arambwira ati tutaragerayo turi buhimba ikinyoma tubwira mukuru wanjye turi bumubwira ko umuntu wakuzanye yakuyeho telefone none nkaba nanze kuguta ku nzira nkaba nakuzanye kugira ngo tugushakire akazi. Nibyo biroroshye duhuza inama tukiri Nyabugogo tugera i Remera twayinogeje tubimubwiye uwo mubyeyi arabyemera yari umudivantisite. Yesu nashimwe arabyemera avuga ati ni umwana w'iwacu reka tumufashe nzamushakira akazi. Muri iryo joro umukozi wamukoreraga iwabo baramuhamagara ngo asubire ku ishuri aravuga ati ngize amahirwe kubera ko umukozi wanjye agiye guma hano mba ngumye aho ngaho ndi kumwe na wa mukobwa wanzanye numva nishimwe bampemba 3,000 ariko numva ndanyuzwe 3,000 naje mu gihe cy'ububyutse byo mu bibare bwari bugihari rugamba yaka yowanitahari bari byari bishyushye njyewe narinzi ko i Kigali nta bantu bahanura nta bantu basenga kera rero iwacu njyewe nahamagawe mpita mpabwa n'impano kandi cyangwa ugutwara ateruraga abanyacyangwa ubwo nababonye twarateruraga apana ibi byo kupfa kuza abantu binjira mu cyumba njyewe nabonaga umusambanyi nkamubona nk'ikibwa nkumva ijwi rimbwira ngo jya nujugunyire kiriya kibwa ngashiduka nakugeza ntazi ibyo nkora nari nkiri mutoya nuko bagendaga baduhugura tugakura. Yesu nashimwe.
none abantu basigaye binjira uko biboneye kandi no kwinjira muri gara ari ugukaraba no kujya mu isoko ni ugukaraba ariko imbere y'imana abantu basigaye binjira uko biboneye imana y'amahoro iturengere yesu nashimwe ubwo rero nageze mu bibare nsanga ni mu muriro ahubwo njya nakwaka turahanura mu bibare nirirwaga mpanura mabuja ari umudivantiste akajya mu isabato nanjye nkajya mu bibare kwa gatandatu nkirirwa mu munyenga ngataha niba turese nayisibaga ariko imana iza kuntuma mudamu uvuye cyangwa mu bugarama witwa mesiyana araza avuga ubutumwa mu bibare arangije arampamagara araza ngiye tutashye araza arambwira ati ntutahe ndagushaka arambwira ati imana yambwiye ngo witwa fayina ndahakana arambwira ati nyamara nubwo uhakanye nibyo imana yambwiye ngo utahe uve i kigali igihe cyo kugutuza i kigali ntikiragera ahubwo utahe ubugingo n'umubiri bitarahasigara ndavuga nisubiye muri ya mibabaro ndangije hari mu kwezi kwa cumi ndavuga nizataha mu kwa cumi n'abiri nuko njya mu bibare twari dufite cede ya mama domitira wavuye muri congo abantu benshi baramwumvaga wagiye mu ijuru akagaruka ibintu byiza afite amayerekwa y'ibyo yabonye mu ijuru nuko haza umusore twasenganaga nibature mureke mbabwire bene data muri twarimwe abinjiye baseseye baseseye rwihishwa utabaye amaso baguhirika yuda yarabivuze ngo baseseye rwihishwa abo nta soni bagira bavuga ibiteye isoni bajunditse amagambo atumye mwagasuzugwa ni ko yuda yavuze abo barahari baseseye rwihishwa arangije kumbi yari umugabo wataye umugore n'abana babiri ariko uburyo twasenganaga nibature wagiraga ngo ni umusore uri mu bubyutse bwinshi arangije araza arambwira ati rero naragukunze nkunda ukuntu usenga naragukunze ndumva nabibwira mukuru wawe mabuja kubera kumukorera neza yari yarambwiye ati ntuzavuge kuri umukozi jya uvuga kuri murumuna wanjye yesu nashimwe nuko arangije araza atubwira ati ni mundi njyewe ndumva mwama fayina tugakundana akambera fiyanse mabuja ati aracyari muto ati nta kibazo nanjye ntabwo mbishaka nonaha ariko dukundane gukereraza turi kumva iyo sede arayidutira arayijyana ari kwa gatanu turi buyitirure kwa gatandatu kandi aho twari buyijyane hari sonatibe mpamvu arambwira ati ngiye mu isabato nubwo ugiye mu bibare uze gutakara ujye kuyikura kwa fredi tuyitirure nicaye mu bibare muri iyi kote ya hano rugamba jya mu mwuka haleluya haleluya dufite imana yitwa imana ishobora byose aravuga ati muri iki gihande harimo umwana w'umukobwa yambaye imyenda ya move nahaguruke mubwire icyo imana ivuze umutima numva ijwi rivugiye mu matwi yanjye irambwira ngo ni wowe mpita ko ndahaguruka arambwira ati wa mwana w'umukobwa we imana irambwira ngo satani yagusabye ngo usenge isengesho riva ngo mana ungire mine yigenze mine yigenze nuko ndasenga ariko nkumva umutima urangi kuko ndi bujya kwa fred nkumva umutima urangi arambwira ngo ahantu uri buke satani yahagutegeye kandi nibishoboka ngo ubure kujyayo ugende ubwire imana ikugire mine yigenze ndasenga ngeze mu rugo ndongera ndasenga ndazamuka ngezeho nsanga fred yerekeje abashyitsi ndangije ndamanuka ngeze mu rugo ahita agaruka anumaho umwana ngo ningende njye kuyifata iyo sede ngenda ndi kubwira imana ngo ngire mine yigenze ndangije ngezeyo ninjira mu kazi usanga ari gukinga urugi n'undi musaza uwo musaza bahindura sirendire bashyiramo iyindi noneho umusaza arasohoka uwo mugabo akinga ngira ngo baracyari kureba ko urugi rwakize kumbi akinze akinze arangije arinjira ndamubwira ndetse wa musaza ari he arambwira ati umusaza ari hanze arangije arambwira ati nari nakubye umuriro reka nongere nshane radiyo nzishyiremo kuko sindi kumenya kuzitandukanya ni nta kibazo ashyize acanye radiyo ayivuza cyane arangije arambwira ati rafayina naragukunze none ndashaka ko umbera umugore nta bushobozi mfite ndashaka ko twishyingira noneho nitumara kwishyingira njyewe nyuma tuzasaba imbabazi dukora ubukwe numva arankorogoshoye ndamubwira nti reka nkubwize ukuri ntabwo uzi fayina uwo ari we ndamubwira nti nakijijwe iwacu banyanga barankubita ni naraye hanze imyaka myinshi ubutayu nasenze imvura yanyagiye sinabisozesha kwishingira ndakurahiye arangije arambwira ati wasinye ntinasinye
arambwira ati azana akora mu kabati azana agenda arambwira ati noneho anyereka ifunguzo azikubita munsi y'igitanda kari agashambureti yonzo ahinje arambwira ati ntabwo uri buve hano azijugunya munsi y'igitanda mpita nibuka umwana w'umukobwa turi iwacu mu cyumba kwa gatatu yaratubwiye ukuntu umusore yari agiye kumufata ngo arangije aramubwira ati nta kibazo reka dusenge ngo arasenga aramubwira ati ngaho senga agira avuga ngo yarakaye cyane ngo arakara areba ku kibambazi ati senga vuba ngo uko asenga umukobwa arapfuka aramubwira ati mana maso y'imana maso y'imana mana ukurebe ibigiye kubera muri iyi nzu ngo ijisho ry'uwiteka riza ku gikuta ngo umusore uko yakarebye ku gikuta gutya ngo abone ijisho rije ari rito riza ari rito rigenda rikura rikura ngo umusore agende avuga ngo dore ijisho no ku rugi agenda ubwo haleluya ndavuga ntiyatabaye wa mukobwa arangira ahandengera haleluya haleluya ubwo mpita nibuka ndi mu cyaro nabwo abasore turirimbana baririmbaga ku mudugudu umwe barampamagaye ati ngwino twigishe ya ndirimbo waririmbye njya kuyibigisha ngezeyo ntangiye kuyibigisha kumbe bo satani yabuzuye bashaka kumfata bari babiri ijwi rimpamagarira mu gisenge cy'inzu rimwe ngo fayina we ntikarame kingura iryo dirishya wicaye munsi kuko ari ryo rikubera akanzu ndavuga ntese hagiye kuba iki rimwe ngo satani yabuzuye kandi umugambi ni ukukugusha mpagarara ku ntebe nkingura idirishya ry'ikibati ry'imbaho ndarirangaza umusore araza ashaka ko turwana mpita mwishikuza agiye kunangananga ku rugero ahita rukubitaho ruhita rwikinga noneho tumera nk'abantu barwanye nkambwira mugenzi ntiwaje ukantabara ko turi abaririmbyi mwana abaye nkabona nta kintu babyitayeho ndangije anyishikura gutya n'umujinya mwinshi akuramo umukandara noneho kubera ko nanjye nari mfitemo imbaraga namufashe gutya mu mukandara yagira gutya nkagira gutya tumera nk'iminota 30 arangije aranyishikura akuramo umukandara aragenda ajya mu cyumba agiye mu cyumba ijwi rirongera amabwambwa ngo cya muri iryo dirishya ni ko kanzu nagushyiriyeho nuriya ku ntebe mpita ninaga mu idirishya nikubise mu idirishya amaguru atararangira ngo inyuma abaraje amfata amaguru intebe musunikira umugeri intebe ihita imuhirika agwa imbere nanjye ngo inyuma hagenda fayira haleluya imana ishimwe imana yankuye muri iyo nzu ni muyimpera amashyi menshi yesu nashimwe ndangije ndi muri iyo nzu rero y'uwo nawe nkajya mvuga ni imana yacishije hahandi iracyari imana ariko nareba inzu amadirishya y'i kigali ngasanga arimo giriyaje nkavuga ngo siko arimo giriyaje ndanyura hehe ariko umwuka akambwira ngo uri kuzura umwuka uce mu ibati ntumvaga ariho ndi buke mureke mbabwe n'utagira ishyaka ry'ibyaha imana izagushyigikira niba nta shyaka ry'ibyaha ufite imana izirwanaho haleluya haleluya ndangije akubisemo imfunguzo munsi y'igitanda aza mfata mu nda cyane yari n'umusore aramfata arankomeza ijwi rirampamagaye ngo fayina we kuramo inkweto hari tapi mpita nkuramo inkweto arambwira ati kukuyemo inkweto ntinuma ashaka kuzikuramo ndangije avuza radiyo cyane sinzi ukuntu yegereye urutsinga gutya nuko mu kuguru kugira ngo rucike byiye gusakuza cyane arangije aramfata arankomeza turarwana sinzi ukuntu igipesu cy'ishati cyacitse ndamwinyugushura mwinyugushuye mpita njya ku rugi noneho kubera ko yariyingiye ko yakinze ntiyankurikiye yahagaze areba ibyo ngiye gukava turanyura ese ko nakinze ngeze ku rugi ndagira mbabwira ngo mu ijuru hari imana ishobora byose haleluya fata urugi fata iserire ndayifata ndasenga ndavuga nk'imana wavuze ngo ngire mina yigenza mpindura mina muri aka kanya mina nta kintu idaturikana turi cyuri urugi nsohoke urugi ndarufata mu mbaraga zije muri njye urugi ruratigita numva rubatigise azaje kureba ikiri gutigisa urugi ruhita rukinguka mu rwaho twese twikubita hasi hagenda njyewe ngeze ku muryango ahurikira yiruka afatira muri jaride y'indabyo ihari hari afata mu nda cyane n'imbaraga nyinshi mukubita amenyo ku kuboko ndamucika ngeze ku muryango w'igipangu usanga yakinze yashyizemo igufuri arahamfatira mbamvugije induru nsanga yesu yateguye abasore babiri bari kuhaganirira baravuga ngo komera turahari haleluya
ava gutyo. Genda mvuga nti Yesu ushimwe. Yesu ushimwe. Hallelujah, hallelujah. Nashimye Imana kantaruka ngo yandegeje mu kiciro cy'ubukobwa cyangwa cy'ubukumi satana atanyiciye umumaro. Yesu nashimwe. Satani rero ntajyarambirwa. Ntajyarambirwa. Wowe urarambirwa ariko we ntarambirwa. Iyo agutegeye hano ntibyemere agutegerana hano. Dawidi ngo amaze kwimikwa ngo umwami wa Isirayeli yose abafilisiti bazamuwe no kumutera. Arabica ngo yasigisha Uwiteka inama. Aravuga ati Uwiteka we mbatere uzabangabiza. Aravuga ati batere nzabakugabiza. Ngo arabica arabarangiza. Ngo asigara avuga ati Uwiteka ahimbazwe. Ahomboje amaboko yanjye abafilisitiya nk'uko amazi ahomboka. Kumba ko ari mu mashimwe babongeye biyegeranyije. Imana itugirire neza. Ngo akebutse inyuma gatasanga biyegeranyije. Arabaza ati aravuga ati ariko ubundi Uwiteka wabampaye mbere n'ubundi arabangabisa. Ngo ariko agira akengera avuga ati kanongere ngishe Imana inama. Ngo wite nongere mbatere uzabangabiza. Aravuga ati reka dawe wibisukiramo noneho bafite imbaraga ubisukiyemo bakurangiza ahubwo bazenguruka ubacarube ati nurangiza n'uhita ubajyamo urindire wumve ikiriri munsi y'ishyamba ry'imitugunguru niwumve ikiriri kirangira umenya ko Uwiteka yaje kugutabara. Haleluya, haleluya. Ntibajya bananirwa iyo bategeye hano bakaneshwa bagutegera ahandi. Reka nsimbuka aho harimo byinshi mbabwira ukuntu banteze bantegera mu bukwe mbona fiance byihuse nuko njya gusenga invitation barazisohora njya gusenga mu butayu mu mazi yo kukadashyi cyangwa uku nkajya nkubita muntu Uwiteka we naragukoreye nuko aya mazi atemba bari kuzahuruza abantu mu bukwe bwanjye nikubita mu y'umurangi ntuwiteka we ntinukuri uko aya mazi akonkoka ku iki gitare haba ariko abantu bazaza mu bukwe bwanjye kumbi satani yiyegeranyije njya gusenga mu ruhengeri ndi kumwe n'abagabo babiri b'inyarugenge barimba muri Agape turangije tugezeyo umugabo twari tugiye gusengeraho wari butujyane mu ishyamba araza avuye mu kazi asanga twageze mu rugo aza dusuhuza akimpobera abagiye mu mwuka arambwira ati muko ufite ubukwe nti ufite ubukwe nti ati buramba bashe ati buburi iminsi irindwi burapfuye buburi iminsi irindwi burapfuye ati dore burapfuye bwishwe n'amagambo we afite ibimenyetso ati si wowe azaba ari ku musore genda umubwire asenga amasengesho y'iminsi ibiri ahagarikisha amagambo. Naraje mbibwira umugabo umusore nabuga nti Imana yavuze ngo usenge hari amagambo azica ubukwe nabimubwira Kimironko kuri gare arambwira ati ese ko ntasambanye ko ntibye buzicwa n'iki nabuga nti Imana yambwiye ngo usenge. Bene data Imana nikubwira ngo senga jya usenga ntabwo uzi icyo Imana itumye ikubwira ngo usenge yiba yabibonye ikabona ko ari ikintu kizaba ikakubwira ngo senga. Umusore ntiyasenze twiberaho ariko ubwo ngubwo navuye muri ka kazi ko mu rugo njya mu nzu kuko Imana yambwiye ngo nkujyanye kwiga mu ngo z'abandi nize kuba mu ngo z'abandi niga kuribwa n'inzara uba mu ngo z'abandi nageze urugo rumwe nabayemo rw'umukecuru umwe w'umukirisitu twajyanaga Samatare tukajyana Jangwani ariko mbere atica aranyigisha inzara ikandye nyota ikagica mu nzu harimo amazi harimo n'ibiryo ariko Imana intuma umuntu uvuye igisenyi arambwira ngo Imana yambwiye ngo uru rugo ugiye kurwigirwamo uko inzara iryana uzarugumemo ntuzaruvemo uzaruvamo ujya mu rwawe kandi nyuma y'ibyo uzabwira abandi iby'Imana yakoze. Urugo narubayemo inzara irandya batekaga imvange z'ibirayi n'ibishyimbo zarahumuraga batekeshaga ubusa usarahumuraga si nk'aya ngayo mu tubito igitunguru cyaho usa kigahumura cyane yaba badata wa twese we bakarya yari yarambwiye ngo icarana nkubwiye ikintu wemerewe ni ukugucumbikiraho kuryama ibiryo ntuzakoraho amazi ntuzakoraho nukenera kurya ibiryo bitekewe mu rugo uzagenda ubihaye uze ngo utize isafuriya uteye kurya kandi yari umubyeyi ufite n'abana n'abuzukuru bose bakarya nkaburara ngasohoka muri tubarete nkajya kurira nkarira cyane nkarira no kurira buhoro bikanga nkasama havuze induru nuko Imana ikambwira ngo wirira ngo kuko nzakugaburira uryo uhage abagaso
kuri sare motoro ngahita nihanagura Imana ikambwira ngo nzakugaburira haleluya haleluya abantu bavuganye n'Imana haleluya narinzi ko ntazarya ngo mpage bategaga icyayi cyamukaru kirimo mudarasini nagatanga wisi bigahumura nkavuga ni Yesu nzanywa mukaru nyihage ndashima Imana ko ikirenze mukaru yakimpaye haleluya Imana ishimwe aho ngaho Imana yambwira ngo urugo uzaruva mugiye mu rwawe maze kwerekanwa nambwira ati nta bukwe bwawe nshaka iwanjye ubuvana ntabwo nshaka ndamubwira nti se ko nta hantu mfite ho kujya ndabujyana hehe aranyirukana ku mugaragaro perezida wa korali yanjye yari yarambwiye yari yatwerekanwa yarabirimo cyane arambwira ati rero fayina nabonye umugabo ameze nk'umuntu wiyubashye kandi na bene babonabonye biyubashye usazi wanjye nujuje kadasiteri nta kibazo ntabwo wasuzuguritse ubajyanye ariko mukecuru asuzuguritse byatuma batakuba uzazi wanjye kubera ko bari banyirukanye mfata inzira njya kwa perezida bahafatira irembo mwirangara mwirangara bahafatira irembo ngura amajyambere nyajyanayo ariko kuko Imana yari yambwiye ngo nzahagurukira kwa mukecuru kuhabura amezi abiri arampamagara arambwira ati nyitaba wihuse njyayo ngeze arambwira ati reka nkubwire ubukwe bwawe simbushake iwanjye uze ubikure iwanjye ibintu byawe simbushaka simbushaka ntese bigenze gute ati tugende ku rusengero ahamagaza komite yakoranye na nyina ari muri komite araza bose baraza turara mu nama patese ko twari tuzi ko umufashije nk'umwana utagira ababyeyi bigenze gute arangije avuga ati natama ibihumbi 200 aza kuri ubukwe bw'iwanjye simbukeneye kandi ntayo nari mfite nayo naguze ibikoresho ni inkwano njye narikosheje mbarangije arayambanyagura ibikoresho Yesu nashimwe kavuga ndetse ni inyamuhaka ari 200 bankoye nzagura ibikoresho iki nuko naravuga nti nta mafaranga mfite basireka ngende kumbe Imana iri kugira ngo isoze icyo yavuze buhagurukire kwa mukecuru bubura ibyumweru icyumweru iminsi irindwi nk'uko Imana yabivuze mugabo ntiyasenze nanjye sinabyitayeho ngibone nifitiye amashimwe mvuga nti Imana ishimwe yari yarambwiye ko izantuza ku musozi mwiza none impaye umugabo w'i Kigali avuka mu Gihogere impaye umugabo w'i Kigali ufite n'inzu mvuye mu ngo z'abandi Yesu we uhimbazwe numvaga ngiye nibere mu munyenga noneho sinamenye ko abafilisite bongeye guterana bakuzura cya kibaya ibyo nta kintu byari bimbwiye ariko ku cyumweru mu gitondo arampamagara arambwira ati ntujye ku rusengero tutabonanye ndamubwira nti kwa gatandatu ni ubukwe uyu munsi niwo wa nyuma ntibuterane iwacu ku mudugudu none sinjyayo ndavuga nti nta kintu cyansibye uyu munsi manuka nirukanka nacaga kabeza twari dutuye mu ruturusu manuka kabeza nkirenga isoko ijwi rirampamagara mwe ngo fayina we teri korosi ivuga ngo uri Imana idakangwa imisozi uri Imana idakangwa ibibaya uri Imana idakangwa n'ijambo ngo ntibigishobotse namanutse kabeza yose uri Imana idakangwa imisozi uri Imana idakangwa ibibaya uri Imana idakangwa n'ijambo ngo ntibigishobotse namanutse umusozi nterera undi ndi muri uwo mwuka ngeze ku rusengero mbwira Janvier yari dirije wacu wakwari penweri Janvier ndakwinginze urabona uyu munsi niwo wa nyuma ngiye guteranira hano mpakanya nari kwasi iri kumbyiga ndumva yenda kunuritse umutima kumbe sinzi ko ndi kwihanurira kwasi barayimpaye ndahanuye ndayiteye mu iteraniro umwuka baraje ndahanuye pasiteri twari dufite gakuba aba arahagurutse aravuga ati ni ukuri fayina yabanye natwe yakoreye Imana uyu mwana w'umukobwa yatuguye neza mufata ibiturisho abagabo mushyiramo abagore mushyiramo rubyiruko nimushyiremo tumushyigikire yakoreye Imana kumba abafilisiti yabiyegeranyije ntabyo nzi nuko baravuga bati duhita tujya mu matangazo bati fayina umukobwa wacu turamwerekanye yakoreye Imana none uyu munsi niwe wa nyuma ateraniye hano kwa gatandatu afite ubukwe muzana tumushyigikire ubwo barimo baranyerekana inkuru bivuye inyagatovu iwacu ku mudugudu haje umugore ufite umwana w'imyaka 2 n'igice aravuga ati bukwe nibube nibube uyu mugabo yanteye inda uyu mwana n'uwo uyu mugabo ye baba we
intambara yabaye intambara nge simbizi nibere mu munyenga intambara yabaye intambara ibintu byakomeye inyagatovu byakomeye bafata umwanzuro wo guhagarika ubukwe ubwo bohereza mwarimu gakumba niwe waje kubahagarikisha kicukiro araza ubwo bari kunyerekana motira mutambukara ndamubona bahita bajya mu nama mbona abadiyakoni bose bari kusanyije bati ngwi nimuze nimuze batuma muretse kumwerekana ati twabirangije habaye iki hati ubukwe bwapfuye twabuhagaritse bati nimutubwire impamvu utaje umugore ufite umwana hati yavuze ko umusore yamuteye inda ibintu byakomeye byakomeye ariko mubyumve bati nimubibwire uriya mwana w'umukobwa ari mu mwuka mwinshi mubivugiye ariyo akikubita ku ruhimbi mukagira ngo arapfuye baraceceka banga kubimbwira mu matangazo bari gusoza mama beni w'umudiyakoni araza arambwira ati ngwino hari umuntu ugushaka hanze ndasohoka ntabwo ntibari n'ugiye kuntwerera ageze hanze arambwira ati ubukwe se bwiteguye ute ntibwiteguye neza nta kibazo kiburimo ni nta na kimwe ntibumeze neza fayina nta kibazo ni ntacyo ariko umwuka numva aranyibukije ndamubwira nti ariko mama beni ntari ibintu imana yambwiriye mu ruhengeri yuko mu buri minsi irindwi buzapfa ntikereka nimba aribyo byabaye ngo imana yarabikubwiye ntiyarabimbwiye yarabikubwiye ntiyarabimbwiye ntihamagara muyomba na papa kararisa bivuze turi kumwe imana yarabimbwiye ati niba imana yarabikubwiye ifite uko iri bugenze ati nibyo byabaye nuko banjyana muri biro bambwira ukuntu babuhagaritse iwacu kicukiro bati reka reka nimubuzane tubusezeranye nyagatovu ati twanyije kubuhagarika kuva uwo munsi ku cyumweru muririmbye yaravuze ngo iyi nzira itagaragara hakaba mukabwibwi yesu ati nge ndi kumwe nawe ujye umuhanga amaso ni ukuri polisi bacyumva ko polisi ije uruhinja ntibarwambitse barutaye aho hagenda batega amamoto baragenda nahuriye n'umubabaro ntazibagirwa ariko ndashima imana ndashimira imana yomora inguma haleluya haleluya imana yomora inguma ikibagiza imibabaro ibyo byarangiye polisi yaraje ati nimujye gushyingura byarangiye turakurikirana dosiye byararangiye turataha natashye nikoreye varise nshoreye serikeye turataha turashyingura ubwo urebe reba gupfusha ubukwe ukurikizaho gupfusha imfura ngeze mu rugo ndiheba ntimana kugukora ndabona nta kigenda ntiniyo nikora ibyaha bikarangira ntago yizi kuzamemba gutya ni rwose uhemba nabi imana nkumva nyivuze nabi nkumva ndanayanze ariko nkongera ngasindagira nkajya gusenga bidatinze nongera ndasama indi igeze amezi arindwi nubwo mfashwe n'ibise mvuye ku isoko gucuruza nacuruzaga kimironko mfatwa n'ibise byihuse mbwira umugabo ntibone ibise biramfashe tiguteze ntibiramfashe ntikandi sinzubira kimironko batanyice tujya kibagabaga dufashe moto turirukanze tugeze ikibagabaga bakoze ku mutima w'umwana avuga ngo umwana yarangije gupfa ndavuga ntese yesu ni ukuhemba numva imana none yanze ariko iyo yari inyishe kuko nagiye ku gatanda saa yine z'ijoro nakavuyeho saa tanu z'undi munsi abaganga bakoranye n'abaye umuhondo bakajya bahamagara umugabo ati umugore wameze nabi umugabo aratoroka aragenda ngo mfadahari baza guhamagara umudamu wari wamperekeje witwa korodina ngo ati wigeze umubona wati reka datigenda umurebe bwa nyuma ameze nabi yaraje ankubise amaso avuze induru aravuga ati ajya mu nguni naramurebaga nkajya mubwira ati mama kate wakibukije imana ijambo rimwe ryiza ikintu kimwe naba narayikoreye ararira avuze induru arasenga ati imana wamwibutse kumva imana izanye umudogite wa ruje ako kanya ahita araza sinzi umuti yahinduranyije atera muri serumu ako kanya mbona inda iravutse nuko ntandukana nayo mba amahoro ndashimira imana haleluya aho nahababariye umubabaro mwinshi nkajya numva nanze imana ariko muri imbya 45 yavuze ngo uri imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama utugira twabyaye neza ducuye abana irakiranuka twanapfushije burya ikomeza gukiranuka imana ishimwe ko nta terabwoba riyibaho ikora ibyo ishaka mu gihe cyayo turataha nuko njya gusenga ibyumba niyahuye mvuga ntireka njye kuyisezera njye mu byaha ariko ibizi ko ngiye njye ibyumba ku mazi ngeze ibyumba ngenda ameze nk'uwiyahuye nyivuga nabi mpingukira ku bana b'abakobwa ni akagurupe karimo abantu batandatu mba mbagiyemo
numva ijwi rirambwiye ngo jya muri bariya bantu hari icyo wahamenyera mbagendamo mbagezemo umudamu umwe witwa Sarafina arutuye ku gisozi yarameze nk'agakobwa gato gato abagiye mu mwuka arambwira tumva uko Uwiteka avuze tumwe abantu mwese muri hano nimuceceke uyu mubyeyi ashaje kwiyahura atariko Imana irambwiye ngo niyo yakubabaje ntizongera kukuriza amarira y'urubyaro rirahiye Imana iravuze ngo iguhaye umwana w'umuhungu nataba umuhungu uzaza ubimbaza nitwa Sarafina amazi njyewe nayagiyemo naravanije nta muntu uzi ibyanjye iravuze ndabyumvishije ntabwo ngiye mu mazi nahise ntaho ndataha ngeze mu rugo mbwira umugabo ntiravuze ndayumvishije irakibwira ibyiza kuri twe iracyagambiriye kuduha abana nubwo bagiye wa mbere ari umuhungu uwa kabiri ari umukobwa ntariko ivuze ko iduhaye undi muhungu hadaciye iminsi myinshi hagati aho nararwaye cyane ndananuka mva ku biro 75 ngera kuri 45 abarokore si ukuvuga ntimurebe ko ari sida n'ibyaha n'inkoni y'imana nimurebe ukuntu yabaye maze rero hari igihe usa n'ikigeragezo kubera kunanuka cyane ndagenda nshishuka iminwa iratukura bati ni sida we ukuntu yasenze none murebe urwo apfuye ariko ndashima imana igaruka ku muntu wayo haleluya haleluya byarangiye nsamye ndindabyara umwana w'umuhungu nabwo satani ntajya asinzira nagira ngo mbabwire ngo mube maso ngiye kubyara ikibagabaga inda yageze amezi 10 umwana ataravuka yibereye mu nda ngeze ikibagabaga dogita buto yarambwira ati dore amazi yamushizeho nitugutera tobari arapfa ubura umwana reka tukubaga nti nimungirire vuba numvaga niyo bamucisha mu gutwi ariko nkabona umwana nukuri numvaga nshaka umwana rangije amarande vuye kwa kabiri tuzaza harare tukubage naragenda harara mu gitondo mbwati niwe turi buhereho kuva mu gitondo mwumva ukuntu satani atajya burahaye hagarara kuva mu gitondo zo kwa kabiri kugeza saa 12 za nimugoroba ibikoresho byo kumbaga barabibura ikibagabaga ibyuma ngo babuze imashini iteka ibyuma ngo imashini y'umunsi imyenda bya bitambaro bagira ngo byapfuye ngo babyohereje kumuhima naho byanze kugeza saa 12 bambujije kurya no kunywa ngo bari bunkore operasiyo bigeze saa 12 mpamagara umugabo none ko n'ubundi bigiye kongera kuba kwa kundi arazamagara dogiteri aramubwira ati rero tireka mpamagara umudogita waharaye aramuhamagara ati umudamu witwa Faina nimurara mutamukuyemo umwana akabura umwana murabibazwa nari narambiwe nabivuyemo inzara yanyishe nakuyemo ibisera umubyabo nigiriye gushaka icyo kurya narimo nigendagendera muri sale nahoraga n'umuganga niwe Faina baje kunshaka babaranjyanye no kwiseta vuba vuba bangejejeyo icyo nabonye ibyuma byambaze babitese nko kumbabura kuko babizanye babihungiza gutya bigishyushye barambwira bati ese Faina usengera ntirengera muri ADPR ngo ni ukuri wakoreye Imana ngo ubu butabazi bumeze gutyo tubukorera umuntu ufite ikibazo yiri shanse umwana yabanje ukuguru yabanje ukuboko ati noneho wigendagenderaga baduhuruje batubwira ko nitutakubyaza turi buhura n'ibibazo nti ni ukubera Imana babashyize ku iseta barambaza noneho mukumbaga amavubi yari yakinnye umva satani ahantu yahagaze amavubi yari yakinnye ngo Olivier Gatete yatsinze ibitego bibiri abadogiteri bari babiri na wa wundi ubahereza ibitambaro wa gatatu bafata umwana banguramo umwana w'umuhungu batangira umwe amuhereza mugenzi ngo tumubyaje umuhungu ngo w'inzobe ngo turamwita Olivier Gatete ngo ni umuhungu mwiza umwe muhundi undamuhundi kumbi nagahuge satani azanye ngo njyewe ngendere ku iseta uko bari guhererekanya umwana iminota operasiyo iri kurangira nanjye ntangira gufatwa n'ibitotsi nkumva umwuka wo kuzamuka uri guca mu ruguma nkumva ndatangira amanuka nkumva ndasinzira noneho kuvuga numva birananiye nkubaganya seru umukobwa kumwe kwari gutya ukundi kuri gutya nkubaganya seru ndavana ndi gusinzira nkagira gutya usinzira umuganga umwe amera nkukangutse aravanga iyo ngo turapfuye ngo baratwica we ahita araza bantera se mu minota nk'itanu banteye seru mu 8 kugira ngo ngaruke nari namanutse nagiye ndashima imana yankuye ku iseta amahoro haleluya haleluya muyikomere amashyi menshi cyane imana ishimwe haleluya
ntago abadayimoni bajya barambirwa nawe we kurambirwa mu bukene baraza iyo babonye ubunesheje bagutegera mu bisubizo burya mu bushomeri baba bahari iyo babonye ubutsinze utakoreye n'ibyaha mu kazi barahagutegera imana itugire neza reka nsimbuke ubuhamya tujye mu ijambo ry'imana yesu nashimwe yesu nashimwe ndashima imana ibyo byose yakoze n'ibindi byinshi ntavuze nyuma y'ibyo byose hari ahandi yantegeye ariko naho imana irahandenza n'ubuhamya burebure kireka ngarutse reka dusome amagambo y'imana nyimenya ko nzaza hano nabimenye ku wa mbere ako kanya telefone bahita bayinyiba numvaga nkabase nimero nzazikurahe nongeye kumenya ariko narasengaga nkumva nzaza aho nkavuga ngo telefone ivuye buriya barambuze birahindutse nijoro nibwo nongeye kumenya ko gahunda yo kuza igihari nkomeza gusenga imana kwa gatatu ninjye nanayoboye icyumbi iwacu nyagatovu cyakora umushumba yarambwiye ngo mbasuhuze furaha n'abo n'iteraniro nari nyoboye mwakira izo ntashyo noneho ndimo nsenga nabwiraga imana ngo ni iki cyo kuvuga ese bakeneye iki mbona hari amagambo nateguye nabibonye mu nzozi mbona ngo ndimo ndayabwiriza ntangiye kuyabwiriza umuntu arambwira ngo ayo magambo ntago ariyo bakwiriye ngo ahubwo bahereza aya magambo ndangije mbyuka ayo magambo nayibagiwe nkiyamvuga niko ayo magambo nabwiwe ko nayibagiwe nicaye muri iriya ntebe ngiye kumva numva ya magambo ngarutsemo haleluya mana ishimwe tugiye gusoma amagambo intego y'ayo magambo ni ukuvuga ngo hanyuma y'ibyo uriho urwana nabyo hanyuma y'ubwo buzima hari ubundi imana izanye haleluya haleluya hanyuma y'ibyo hanyuma y'amarira menshi hanyuma yo kwambara ubusa hanyuma yo kuba mu mazi y'ikode cyane hari ubundi buzima imana ikuzanishye some ijambo ry'imana mu byahishiriwe yohana ntarayasoma mu minsi yashize imana yarambwiye tutarafungurirwa insengero henshi cyane nka gutya imana yarambwiye ngo fayina we ntikaramye genda umbwirire abantu muri yesaya 55 murongo wa gatandatu ngo nibashake bigishoboka ko mbonwa banyambaze nkiri bugufi umunyabyareka ingeso ze ukenerwa reka ibyo yibwira agarukira imana nayo iramugirira ibambe aho nashobojwe narahageze mu mibare narahageze genda mvuga ayo magambo irambwira iti reka nkubwire ubu ngubu habayeho shanjoma umukino wakinwaga abakinnyi benshi mu kibuga baravunaguritse kandi abandi baguye mu kibuga n'intumbi irambaza ati ese intumbi yabasha gukina ni hoya uwavunitse ukuguru yabasha gutera umupira ni hoya irambwira ngo ubwire abantu ko mpinduranyije umukino abantu bavunikiye mu kibuga mbasimbuje hari abantu mpamagaye bagiye kunkorera bagiye gusimbura abavunagurikiye mu kibuga ndakwinginze muntu wicaye ahangaha wirinde ko bagusimbura wirinde gusimburwa ugume mu mwanya wawe kuko imana iri guhamagara abasimbura iri guhamagara abasimbura muri korari mwivuga butumwa iri guhamagara abasimbura mu bayobozi iri guhamagara abasimbura kuko ntiyakoresha inkomere ntiyakoresha intumbi irimo irahamagara abasimbura kandi Dawidi agiye kwimikwa Sawuli nawe ave ku ngoma reka dusome aya magambo nk'uko Imana yampaye ari mu byahishiriwe Yohana ibice 4 ku murongo waho wa mbere turasoma uwo murongo wonyine tuyaganireho dusenga Imana Yesu nashimwe haravuze ngo hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru urugi rukinguye kandi numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda rimbwira riti zamuka uze hano nkwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo amen aya magambo yanditswe na Yohana
Yohana ntago ari Yohana umubatiza, ni Yohana umwigishwa wa Yesu. Yohana yayanditse ari Patimo. Yohana ngo yari wa mwigishwa Yesu yakundaga cyane, kuko cyagiye muri Yohana ibice 21 igihe Petero yabagumuraga akababwira ati dore yarapfuye twisubiriye ku nyanja guroba, ngo baramubwiye ati Petero niba usubiye ku nyanja natwe dusubiyeyo, ngo bisubirirayo. Bageze ku nyanja ngo bakeshe ijoro nta kintu bafashe, ngo Yesu abazaho mu museke. Abagezeho ntibamumenya kuko bari bavuye mu muhamagaro, ngo Yesu arababaza ati bana banjye nubwo mwavuye mu muhamagaro hari icyo kurya mufite? Baramubwira ati ntacyo. Arababwira ati nimuhindure uburyo, munaga iburyo bw'ubwato murafata ifi nyinshi. Ngo bahita bahindura kuko umwami yari abivuze. Ngo muri iryo joro Yesu atarahagera ifi zarabwiranye ziti Petero ahamagarwa n'umwami twarumvaga yamubwiye ko atazongera kuturoba, none dore Petero agarutse kuroba tumukate. Ngo ijoro ryose zirara zimukata, urushundura rwe yarunaga ntagira ikintu afata rukazira aho ngaho. Petero ngo umwami avuze ngo nimwongere nimuhindure uburyo, ngo ifi zirongera zirabwirana ati yemwe umwami arabivuze twongera tujye mu rushundura rwa Petero. Ngo zirongera ziyoba ku rushundura rwa Petero. Noneho ngo uwo mwigishwa Yesu yakundaga ari we Yohana dusome, ngo abwira Petero ati Petero we turapfuye, ni umwami Yesu. Petero ngo akibyumva ko ari umwami yibutse ko yamubwiye ati ntuzongera kuroba ifi uzajya uroba abantu, ngo kuko yari yambaye ubusa y'umuntu avuye mu muhamagaro imbere y'Imana bameze nk'uwambaye ubusa. Ngo ahita akenyera umukenyero yiroha mu mazi nk'ikimenyetso cyo guca bugufi. Ngo abandi bakurura ifi nyinshi barazizana imusozi barakurura, ngo ariko ngo zari nyinshi, ngo nubwo zari nyinshi zityo ngo urushundura ntirwacitse, ngo zari ifi 153, ngo nubwo zari nyinshi zityo urushundura ntirwacitse. Ngo kandi bamaze kuzikurura bageze imusozi ngo bahasanga umuriro batazi uwawucanye, ngo ndi uri ifi n'umutsima batazi uwawutetse. Ngo Yesu arababwira ati nimubanze mutye mushire inzara n'imbeho yo mu nyanja. Ndagira ngo mbabwire igitaraguha inzu yo kubamo yawe ibanza kuguha ubwishyu bwo kwishyuriza abandi urimo. Ari umuriro yacanye utatuma wishwa n'inzara. Igitarakuzanira ibyo kurya yavuze igutungisha manu. Haleluya, haleluya, mani ishimwe cyane. Ngo barabanza bararya bashira inzara. Uyu mwigishwa Yesu yakundaga niwe wanditse igitabo cy'ibyahishuwe. Murabizi hanyuma yo kubona uburyo bene wabo bishwe, uburyo Herode bakase ibihanga bacumise inkota ba Yakobo, uburyo yiyongeje na ba Petero, uburyo bagaburiwe intare, byose Yohana yarabirebaga. Ngo yari yarabyitegereje impfu bose bapfuye Yohana arabirebaga, baba baraturamayo babashishura y'imbo bakabasiga umunyu yararebaga. Hanyuma y'ibyo bamutekera amavuta bamuterekamo, babona avuyemo ari umusore, avuye mu ngunguru y'amavuta bamutipatimo bibwira ko bari bumurangize. Vuga ati uyu ngo aratunaniye, twamutumye amahembe ntiyapfuye, twamuteze ibitegano ntacyo byamutwaye. Mbese naho tutanyuze twanyuze mu mugabo biranga, twanyuze mu bavandimwe byaranze. Tumutipatimo azicwa n'inyamaswa nizitamurya imbeho izamwikirayo, bamunaga ipatimu. Yohana ageze ipatimu arandika ngo ku munsi w'umwami njyewe Yohana nari mu mwuka. Haleluya, ku munsi w'umwami ntiyari mfashe nk'ibintu bikomeye, yahise abihindura ubuzima yibera mu mwuka yumvishwe. Rimubwira ngo Yohana we icyakora nari narapfuye ariko ubu noneho ndiho kandi mfite imfunguzo. Iyo nkinze ntawe ukingura, niyo nkinguye ntawe ukinga. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Arangije amubwira iby'amatorero, amaze kumubwira iby'amatorero arindwi, Yohana yari akiri mu iyerekwa hano kuri iki gice aravuze ngo hanyuma y'ibyo, hanyuma y'ibyo mama,
hanyuma y'ayo magambo, hanyuma y'ubwo bukode, hanyuma y'icyo gihe kirekire mu bushomeri, hanyuma y'urwo ruvugo, hanyuma y'uko kugumba, hanyuma yo kwambara ubusa, hanyuma yo gupfusha. Hari ibindi bihimanizanye. Abanyumvishe haleluya. Abari turi kumwe haleluya. Aravuga ngo hanyuma y'ibyo mbone mu ijuru urugi rukinguye. Numva ijwi rimeze nka ryari ni nabanje kumva mbere. Rivugana nanjye ngo zamuka uze hano. Zamuka uze hano mu kabagari. Mwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo. Nagira ngo ngutangarize ko hanyuma y'umubabaro wazanye ugiye gutahana ibyishimo. Hanyuma y'agahinda wazanye hari ibitwenge. Hanyuma yo kubura kubigenza Imana igiye gushyiraho icyerekezo. Haleluya, haleluya. Hanyuma yo kubura imbaraga Imana ikwambitse imbaraga. Hanyuma yo kuneshwa Imana izanye kunesha. Imana ishimwe cyane. Muhaguruka dusenga Imana. Haguruka. Hanyuma y'ibyo bintu wazanye hari ibindi Imana igiye gukora. Hanyuma y'uwo mubabaro, nyuma y'ayo madeni hari ubwishyu Imana ikuzaniye. Hanyuma y'uko kubura kubigenza Imana igushyiraho icyerekezo. Imana ishimwe. Dore ko twatangiye Imana itweza idukuraho ibyaha, ubu turi abakiranutsi mu mbabazi z'Imana. Haleluya, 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 haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ibahereza umugisha. Ndagira ngo mbabwire hanyuma yo kubabara cyane, ubu nanjye ndimo ndaseka cyane, ndatuye ndatuje kandi nyuzwa n'uko ndi. Imana ishimwe cyane. Hanyuma yo guhembwa 300,000 mu kazi ko mu rugo, mfite imiryango yinjiza 250,000. Ubwo Imana ntiyagize neza. Hanyuma y'ibyo wazanye nawe Imana ikuremera amashimwe, uzagara uvuga kugira neza kw'Imana. Kwinginge Honore yegere hino asenga Imana. Hanyuma y'ibyo gupfusha kabiri mfite abana batanu. Yesu nashimwe. Abahungu n'abakobwa Imana nta kitakoze, mumfashe tuyongera amashyi menshi cyane. Reka dusenga Imana, Imana yo kwizerwa. Tuyibwire ibijyanye n'imibabaro yacu kuko Imana irabizi. Umuntu wese uraha waje mu materaniro, ikimuriza gifite igisubizo cyacyo. Yesu ashime cyane. Kandi mujye mumenya ko bugufi bw'ibituriza hari neza, hari ibisubizo by'Imana. Mana turagushimiye, izina ryawe ryera rihimbazwe. Turagushimira ko uri Imana yumva gusenga. Turagushimira kuri Imana yatabaye mwami umujakazi wawe, wabanye nawe mu bihe bikomeye, ubana nawe uramurengera umukiza byinshi byago n'amakuba byari ku buzima bwe, umubera Imana. Atuganirije ubuhamya burebure bw'urugendo rw'ubuzima, kandi wabaye Imana mu ruhande rwe, icyubahiro kibi cyawe. Umuntu wese uraha waje mu maso yawe abona ikingana n'uko yaje gushaka. Utanga ubuzima, utanga ibyishimo, utanga umunezero, utanga agakiza, uhembura ubugingo, usuke ububyutse mu mitima y'abantu, ugirire ubuntu mwami buri muntu wese waje agushaka. Turagushimiye kuko uri Imana yumva gusenga. Ibyifuzo byacu byakire mu izina ryera rya Yesu. Tukomeye amashyi kuko wumva gusenga. Amen.